Kwinjiye rero mu ngingo yacu ya kabiri aho tugiye kuganira ku kurengera ikirere, ihumanya ry'ikirere. Isi iri kugenda ihinduka bitewe n'uko hari ibintu bikoreshwa bigatuma ikirere cyangirika, ukabona imihindagurikire y'ibihe iri kugenda igira ingaruka ku bantu. Tuba tugiye kureba rero icyo igikorwa kugira ngo nibura bashishikarize abantu kuba bashobora gukora ibikorwa birengera ibidukikije n'ihumana ry'ikirere. Tukaba rero twakiriye abaturutse mu kigega Ireme Invest, harimo ari Rutarindwa Muvunyi, tubahaye ikaze. Koze cyane. Turi kumwe kandi na Fabiola Ikirezi Mutabazi, namwe tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Reka duhere kuri Rutarindwa, ubundi Ireme Invest umuntu yizi wayimubwira gute mu magambo make? Murakoze. Ireme Invest ni ikigega kigamije guteza imbere imishinga yo kurwanya imihindagurikire y'ikirere. Kuvuga ngo kuta imishinga ikumira iyongerwa ry'imyuka ihumanya ikirere hamwe n'iza ibyo navuga guhangana n'ingaruka twamaze kugeraho z'imihindagurikire y'ikirere. Ikigega cyatangijwe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame muri 2022 muri COP27, ni inama ihuza ibihugu byose mu gufata ingamba zo kurwanya imihindagurikire y'ikirere. Kikaba kigamije nanone guteza imbere icyo bita urugaga rw'abikorera cyangwa se secteur privé mu gufasha u Rwanda kugeza ku cyangwa se kuzuza imisanzu twiyemeje mu bijyanye no kugabanya ibyo byuka bihumanya ikirere. Aha, Fabiola, ubwo ibyo bintu bikorwa gute rero mufasha ba rwiyemezamirimo cy'abaturage cy'abantu bafite imishinga mubafasha mute? Nk'uko Ali yari amaze kubivuga, mbere na mbere wenda nkunganiye ni ikigo gifatanyijwe na Rwanda Green Fund cyangwa se cyahozwa rifonerwa hamwe na BRD, the Development Bank of Rwanda. So dutanga inkunga zitandukanye, harimo inkunga zidasubizwa cyangwa se grants, harimo inkunga zisubizwa cyangwa se recoverable grant, hakabamo na kuba umwe mu banyamigabane bawe cyangwa se equity shareholder mu ndimi z'amahanga. Ibyo bikaba bikorerwa muri Fonerwa, hanyuma ku ruhande rwa BRD bakaba batanga inguzanyo. Wenda Ali araza kuza kubikomozaho imiterere y'iyo nguzanyo, ariko ibi byose ni ibyo dutanga kugira ngo duhereze abikorera bari mu masekiteri atandukanye, harimo gukumira ingendo zikomoka kuri peteroli, ubwo tugakoresha amashanyarazi cyangwa se transport, harimo ibya solar energy cyangwa se amashanyarazi yisubira renewable energy, hakabamo imyubakire idahumanya ikirere cyangwa se ibyo nibyo mwiyemeje gukora. Ibyo ni zimwe muri sekiteri tubasha gufasha, tukabaha amafaranga bitewe n'ayo bakeneye kugira ngo duteze imbere imishinga yabo. Ubwo iyo mishinga ngiye nshatse kuzana umushinga wanjye, uba ugomba kuba ari umushinga wujuje iki kugira ngo mbashe kuba nahabwa iyo support? Navuga ku ruhare rwa Fonerwa hanyuma na Ali akanyunganira. Twebwe ku ruhande rwacu dukorana n'imishinga yose, waba ari igitekerezo ugitangira, ufite ushaka gutestinga, ushaka kugerageza ngo urebe ko koko bishoboka bitewe n'iyo technology. Natanga urugero nko kuri moto z'amashanyarazi, nka Ampersand ikiza bari aba mbere mu kuzana iyo technology, hanyuma baratwegera dufatikanya nabo kubaha inkunga kugira ngo babashe gutestinga nibuze moto 5 ku muhanda. So dukorana n'abatangira, tugakorana n'abashaka guhindura imikorere bari barimo cyangwa se bizwi nka transitioning, tugakorana ndetse n'abageze ku rwego runaka ariko bashaka kugerageza ngo barebe ko koko bishoboka. So cyane cyane abatangira kugira tubafashe gutestinga ko bishoboka, ndetse bagere no ku rwego babasha noneho nuko bajya no muri banki gufata inguzanyo babasha kwishyura. So urebye twebwe dukorana cyane cyane kugira tubafashe kuba uwo mushinga koko wabo uhamye. Hanyuma mwe bikaza gute? Murakoze. Twebwe dufatanya na Fonerwa cyangwa se Rwanda Green Fund, mbere na mbere guhana amakuru ku buryo nk'umuntu cyangwa se umushinga iyo uramutse utugannye cyangwa se ukabagana, tukumva aho ugeze ukora, niba ushobora kubona inguzanyo cyangwa se gufata inguzanyo ukabasha kuyishyura.
iyo tubonye bidashoboka tubanza tukabohereza muri Rwanda Green Fund bakabahereza izo nkunga zibafasha kuzamura ibikorwa byabo ku buryo bishobora kugira ku rwego rwo kwegera banki bagasaba inguzanyo byamara kugenda uko twebwe tuza tubaye inguzanyo isa nkaho ariyo kwagura ikindi ni kuri izo sekteri twavuzeho ni dokima twafashe yerekana nk'ibigenderwaho kugira ngo tuvuge ko uyu mushinga ujyanye no kurengera kutangiza ikirere muzo yavuze hayongeramo no mu buhinzi hamwe no gutunganya imyanda hamwe n'ubukungu bwisubirwaho ubukungu bwisubirwaho navuga nko kubijyanye na ibyo bita recycling aho nk'urugero natanga ku bantu bakoresha cyangwa se bakora ibintu bijyanye na bikomoka kuri plastique aho kugira ngo bongere bashakisha ibindi bikoresho fatizo cyangwa se ibyo bita raw materials bakusanya ibyakoreshejwe bazi bongera bitunganye bibyara ibindi ariko ane ari amaproje menshi yagiye aza gutyo akanashishikariza abantu ati muze mufate inguzanyo twe turatera inkunga gutyo ariko ukabona ibintu basaba wabijyana muri banki ahubwo ati ibyo bintu rero abariya ni ibyo bishyiriyeho natwe dufite izindi kondisiyo zacu banki ugasanga ni umujene ugitangira ati zana bank statement zana aho wishyurira imisoro twereke amafaranga winjiza buri kwezi ugasanga banki nayo yashyizeho kondisiyo zayo namwe mukavuga ati mwe muze ibyo bintu ntibihari ku buryo nk'umuntu udukurikiye aka kanya ashobora gukora proje akavuga ati ngiye kuyidepoza hariya ndeye kumbona amafaranga bigenda bite ko izo mbogamizi arizo abantu bahura nazo cyane izo mbogamizi uburyo twazishakiye igisubizo ni uko twafatanyije na Rwanda Green Fund kuvuga ati umuntu ugitangira gukora na izo bank statement naza afite nta kintu arakora hamwe na kimwe anyure muri fonerwa muri Rwanda Green Fund bamuhereza iyo nkunga icyo gitekerezo afite cyangwa se umushinga afite base nk'aho bamufasha mu kuzamura ku buryo ugira ingufu zakegera banki zigasaba inguzanyo ku buryo urumva nk'ibyo bintu bya plastique mufata mukabitera inkunga bya umuntu ushobora gufata plastique akazihinduramo ibintu kugira ngo zitangize ikirere umuntu ushobora gukora amashanyarazi yisubiramo ubona ari abantu bafite amafaranga nyine ariko wasanga umwana ukiri umujene ushobora no kuba yabikora afite n'icyo gitekerezo ubwo buryo ntibuhari ntafite ubwo buryo nyine n'izo procedure n'ayo matike ashobora kuza aho ngaho agasubira muri banki agira gute mwagitekereje iki kintu yego twagitekereje kuko niyo mpamvu hariho muri Rwanda Green Fund dufite icyitwa Project Preparatory Facility cyangwa se aho imishingwa itegurirwa itunganyirizwa neza ahangaha dukorana n'abantu bagifite ibitekerezo dukorana n'abantu batangiye bafite nka product imwe ebyiri ndetse tugakorana n'abantu barimo barashaka kugira ubumenyi bwisumbuyeho muri ibyo barimo barakora ari byo tubafasha mu byitwa technical assistance dukorana n'aba experts cyangwa se inararibonye zivuye hirya no hino yaba mu gihugu cyangwa se no hanze kugira ngo bakorane n'is business bige iyo mishinga yabo hamwe nabo bumve icyo bashaka gukora ndetse babafashe no kunoza neza birushijeho ibyo byose rero ntago dutanga inkunga gusa ahubwo dutanga niyo n'ubwo bufasha bubasha kubafasha kumva neza ibyo bashaka gukora ndetse bakabasha kuba bari kuri standard iri ku mahanga navuga ngo ni igikorwa cyatangiye muri 2022 nk'uko babivuze kugeza uyu munsi wavuga ko ari iyihe mishinga cyangwa se n'ikimwishimira mushobora kuba muvuga muti ibi ngibi ni ibikorwa byaturutse mu kuba duhari na munganira twahera wenda ku rugero rwa ampersand natanze mu rugero yatangiye ari bashyashya batangiriye ku gihugu cyacu mu Rwanda ariko ubu bamaze kwaguka bamaze kugera muri Kenya ndetse mujya munabona n'amamoto ku muhanda y'amashanyarazi nubwo icyo gihe byari ho gato nk'aho ari hanze ya Ireme Invest ariko byari n'ubundi muri fonerwa kuko ni icyo gitekerezo cyanaziye ko tubishyira mu bikorwa dufashe n'abandi benshi ngo ni urugero rugaragara ruboneka ndetse byatumye n'abandi bafite imishinga ifasha kurengera ikirere binyuze mu gutwara abantu n'ibintu binjira mu gihugu harimo n'abandi turimo turakorana batandukanye bari mu mabisi harimo n'abari mu isuku e-west EnviroServe abo ni bamwe mu bantu twakoranye ku ruhande rwacu ari wenda nawe yavuga ku bo twakoranye ku nguzanyo mvuze ku byo twakoze kuri BRD
cyambere no gukusanya inkunga zizajya zihereza zihabwa iyo mishinga iharanira kurengera yangizwa ry'ikirere. Kugeza ubu tumaze gukusanya inkunga zigera kuri 100,000,000 z'amadolari, ariko ubu ngubu kugeza ubu ngubu tumaze gutanga duhereza iyo mishinga miliyari zigera kuri enye kuri eshatu. Mu mishinga twahaye harimo imyubakire, mu myubakire hamwe no mu bwikorezi cyangwa se mu bwikorezi bw'abantu n'ibintu bukoresha amashanyarazi, aho twatanze imodoka zikoresha amashanyarazi. Turateganya none kwagura muri izo sekiteri zose dutangamo amafaranga, hamwe no gukusanya izindi nkunga ku buryo twanazinyuza munani mu mabanki asanzwe, kugira ngo buri muntu wese aho ari hose abashe kugira aho ayabona. Ese ari hari ndabona namwe mukiri abajene, ariko abajene usanga bafite ibitekerezo ahubwo asanga biravangavanze, ashobora kuzana igitekerezo kubona kiravangavanze, mujya mufasha abo bana kugira ngo muvangure ibyo bitekerezo byabo, muvuga ati ibi nibyo dushobora gushyiramo imbaraga mukabiha umurongo ku buryo munafasha urubyiruko. Yego. Mu cyo dukora usibye gutanga inguzanyo, dutanga n'icyo bita capacity building cyangwa se kongerera ubushobozi abakiriya bacu cyangwa se iyo mishinga. Umuntu aramutse aje akatubwira umushinga, tugerageza kuwumva tukamugira inama, twabona aho afite inzitizi cyangwa se icyo nakwita ubumenyi bukeya, tukagerageza kumufasha mu kumwongerera ubwo bushobozi kugira ngo imishinga yewe mushinga naramuka wukoze ukurikize ugire umwimerere ukenewe kuri isoko ryacu ry'u Rwanda no guteza imbere ibyo bikorwa birengera ibidukikije. Fabiola, ndabyumva mufite amafaranga menshi, murashaka no guhindura ibintu byiza, ariko abo mushaka guha ayo amafaranga barabyumva cyangwa baracyitinya? Navuga ko hakirimo ibigomba gukorwa kugira ngo barusheho kuko kwitabira, kuko usanga bamwe bakibitinye, ni ibintu bishyashya ntago babyumva. Essentially mama amafaranga yanjye mbize inteko isoko rizabyakira gute, se zabona abaguzi, so harimo ingorane, ariko niyo mpamvu natwe duhari kugira ngo tuzane ibyabashije gukorwa handi, kuko wenda basa nkaho bari imbere mu bindi bihugu, tubizane noneho natwe tubigire ibyacu babashe kuba babireberaho cyangwa se bakanakora n'ibirenze. Haracyari imbaraga tugomba gushyiramo, ni nayo mpamvu wenda turi hano kugira ngo tubashe kuba twasobanura birushijeho iby'iyo mishinga ndetse n'uko dukorana, ariko haracyari, ariko abantu batangiye kubyumva gahoro gahoro, ariko ntago ari benshi, twaba benshi kurushaho. Mwavuze ko mu mishinga mwaje gufasha ari ababazanya amamoto akoresha amashanyarazi n'ab'imodoka, nabo gusa cyangwa hari n'ibindi bitekerezo mwifuza ko n'abadukurikiye bashobora kumva ati twe twifuza ko wenda usibye ab'imodoka turashaka ko n'abantu bashobora kujya muri ibi, bashobora kujya muri ibi, bashobora kujya muri ibi, n'udukurikiye ko bashobora kubyumva ko batari kugiye ibintu natangiye kubikora, uhagana abantu bantu ni nk'izi kategori mwifuza ko abantu bazanamo amaproje? Murakoze. Iyo tuvuze wenda nk'urugero, mfashe nk'urugero nko kuri amashanyarazi, moto zikoresha amashanyarazi cyangwa se imodoka zikoresha amashanyarazi, usanga aho bakura umuriro ari ikintu gikomeje kugorana, kuko abantu bazana imodoka n'abasharja akenshi baba batandukanye. Mu gihe wenda nk'abakoresha moto bo bamwe ufite moto aba ariwe ugirana bateri, ariko ugasanga haracyarimo icyo nakita gap muri mu bafite imishinga yo kubasha gutanga bateri cyangwa se gucajinga, ugasanga rero binaniza n'abakabaye bazana izo modoka z'amashanyarazi, kuko ntago yajya Nyabihu cyangwa se ngajye Gikongoro n'iyo modoka y'amashanyarazi, kuko ntago ibikorwa remezo biragera mu bijyanye no gusharisha. Wenda aho ni hamwe navuga. Hari bijyanye wenda no muri West, ibyo yavuze bya imyanda, gukusanya imyanda, naho usanga kuko ni inzira ndende kugira ngo mbashe gukusanya, gutunganya ndetse no kuba nabyazamo ibindi bintu, ni inzira ikeneye abantu batandukanye. Njye nshobora kuba ndi mu bo nagura imyanda nkayibyazamo ikindi kintu, ariko
mu bakusanya imyanda cyangwa se abayitunganya hakaba naho harimo gap. So hagiye muri buri sector hagiye harimo ibintu byinshi byakorwa kugira ngo birumvikana ko mufite navuga ngo ni initiative nziza ariko kandi na projet mumaze gutera inkunga ziracyari nkeya. Njye mbyumvise ndimo ndibaza nti kuki se tudafite abantu benshi barimo barajyanaho ibitekerezo niba umuntu ashobora gufashwa ku kigero runaka. Aho ntabwo mwaba mufite ibindi bintu by'amananiza bituma mutari kutubwira bituma kuko nibanza ni igitekerezo mukamfasha muri process yose yo kukidevelopa kugishyira mu bikorwa nkahabwa nayo mafaranga. Twagakwiye kuba tubona abajeune abantu batandukanye bafite ibitekerezo bizana ibisubizo biganisha ku kurengera ibidukikije benshi. Kuki mudafite proje nyinshi? Icyo navuga ni nuko wenda abantu bose amakuru atarabageraho, ariko mu ngamba twafashe ni ukwegera ibigo by'itangazamakuru nk'uko turi hano kugira ngo tumenyeshe abaturarwanda bose ibyo dukora n'ibyo tubafitiye. Ikindi turateganya gukora ama roadshow mu bice bitandukanye by'igihugu, dushishikariza abantu kutugana kugira ngo tubafashe tunababigisha ku bijyanye n'imindagushyira ikirere. Inkunga ziba zimeze gute? Mutanga amafaranga ameze gute? Ari mu byiciro muyatanga ijana ku ijana cyangwa se nanjye hari uruhare rwanjye njye wazanye igitekerezo mba ngomba kugira bimeze bite? Yego, nk'uko mugenzi wanjye abivuze, ikigega kireme gifite icyo nakwita ibyiciro bibiri aricyo bita the PPF cyangwa se Project Preparatory Facility, ariyo ifasha imishinga mishyashya kuyitegura. Akabaho n'igice cya cyitwa Credit Facility kitanga inguzanyo kiri iwacu muri BRD. Amafaranga tuyatangira kuri interest cyangwa se inyungu igera kuri 12%, tugatanga imyaka igera kuri 12, harimo imyaka ibiri y'isonerwa cyangwa se iyo bita grace period. Ikindi dufasha imishinga idafite ingwate zihagije, aho tubafasha kubona ingwate zigera kuri 50%, ariko hakaba umwihariko ku bagore. Imishinga iri gukorwa n'abagore aho tugeza kuri 75%. Akiyongeraho nanone bya bindi twavuze byo kongera ubushobozi ba rwiyemezamirimo bari gukora iyo mishinga kugira ngo tubafashe kuyikora neza. Ariko nk'iyo ngwate ya 50% ku muntu ukirangiza afite projet arashaka gukora, utekereza ko yapfa kuyibona? Iyo ngwate niyo tumuhereza twebwe. Uko bigenda umushinga duteye inkunga niyo dufata nk'ingwate ya mbere, ariko hari igihe usanga bitewe n'amabwiriza ya banki cyangwa se ya beneri iyo ngwate itabihagije, nibwo twongeraho iyo 50% kugira ngo twuzuze ibisabwa. Ese hari urubyiruko rubagana cyangwa ruracyari ruke? Urubyiruko ruratugana cyane, urebye cyane cyane nko muri iyo nakwita muri ibijyanye na e-waste, waste and recycling, ibijyanye no gutunganya imyanda, bafite ibitekerezo cyane cyane, ari nayo mpamvu abenshi bagana muri Rwanda Green Fund kugira ngo babafashe gutunganya ibyo bitekerezo byabo, babafashe mu gutegura imishinga yabo, base nk'aho bayitera imbaraga, nyuma bakagana BRD tukabatera inkunga. Hari mu bice byo mu cyaro, umuntu uko yabivuga, hari abantu bafite ibyo bitekerezo bashaka no gukora, mubegera mute kugira ngo babashe kubabona? Kuko urumva ikintu cya mbere ni amakuru bashobora kuba batayafite, mubegera mute kugira ngo umuturage uri Nyabihu, umuturage uri Nyamagabe, umuturage uri Huye, umuturage uri Rusizi ufite proje ntinarengere ibidukikije aratangiye atanazi ko ari gukora ibintu byiza, mushobora no kumusapotinga namwe bikajya muri ntuza yanyu? Urakoze. Uburyo tubukora ni uburyo bugera nko muri bubiri cyangwa butatu. Icya mbere ni ukubagezaho amakuru tunyujije mu bitangazamakuru. Icya kabiri ni izo roadshow duteganya gukora tukagana abantu mu byaro hirya no hino mu gihugu. Icya gatatu twashyizeho icyo nakwita website, umuntu aho ariho hose ashobora gukuraho amakuru. Hariho na contact zaba izacu muri BRD no muri Rwanda Green Fund, aho bahamagara tukabaha ibisobanuro, yaba bafite nk'imishinga bamaze gukora tugategura uburyo twajya kuyisura ngo turebe aho igeze ikora. Fabiola, ni nk'ihe proje mwateye inkunga cyangwa mwabonyemo nk'igitekerezo umuntu yazanye akavuga ati iki gitekerezo gikwiye kugurwa koko?
murakoze nkuko yarabikomojeho ku mishinga itunganya imyanda cyangwa se ibasha kubyazamo ikindi kintu hari programme dufite ubu ngubu yabashije gufasha imishinga 30 mu binyuze muri technical support ndetse nyuma bakazabaza abona n'amafaranga ahanga harimo ababasha gukora fertilizers ariko organic fertilizer ifumbire y'imborera ego y'imborera igendeye wenda nko kubiryo biba byasigaye cyangwa se ku myanda yo mu rugo kugira ngo babashe gukora ifumbire iteza imbere ibihingwa byabo ndetse idahumanya n'ikirere uru ni urugero rumwe mu bantu ndetse nkuko wabivugaga bo mu byaro baturutse hirya baza bafite iyo mishinga kuko bafite n'izo raw materials bakabasha kuba bavana bakora business ishingiye kuri ibyo ngibyo harimo n'ibindi bitandukanye nk'uko yavuze kuri e-west abakusanya imyanda yaturutse kuri byuma bya technology ama laptop ama telefone bakabasha gukoramo ibindi nk'ama battery aba bose n'abantu bakiri hasi bakiri gutangira ariko dukorana nabo kugira ngo koko iyo mishinga yabo ibashe kuba yaba iramye kandi umuntu ushaka gutanga igitekerezo cye anyura hehe kugira ngo abashe kuba yatanga igitekerezo cye cyangwa yazana umushinga we kugira ngo umufashe batugana ku biro byacu yaba muri Rwanda Green Fund ndetse no muri BRD batugana cyangwa se hari n'ama emails abari kuri website kandi tuyakurikirana umunsi ku wundi tukabasha kubasubiza umuntu atanga igitekerezo mu rurimi ashaka yego none imbogamizi muhura nazo kugeza ubu ngubu mufite n'izihe ari imbogamizi navuga turi guhura nazo ya mbere ni icyo nakwita icyo kibazo cya capacity building cyangwa se kongera ubushobozi yaba kuri twebwe ubwacu kuko imishinga yo gutera imbere yo guteza imbere imishinga inkunga zo guteza imbere imishinga irengera ibidukikije cyangwa ikirere hari ibintu byinshi tugomba kurebaho tukavuga ati wenda niba umushinga uje uri kuvuga ko uzakumira imyuka ihumanya ikirere iyo myuka tuzayibara gute iyo ni imbogamizi ya mbere imbogamizi ya kabiri ni ukwigisha abaturarwanda cyangwa se abatugana ku bijyanye n'imikorere ihamye cyangwa se irambye kuvuga nk'urugero icyo bita sustainable practices kugira ngo wumvishe umuntu ko aramutse avuye kuri imikorere n'iyi agakurikiza iyi ngiyi ariyo byifite akamaro kuri we inzitizi nanone inzitizi zindi ni kugeza byo nakwita nkatwe nko muri BRD gukusanya amafaranga asa nk'aho adahenze ku buryo twayanyuza no muri izo banki ku buryo buri muntu wese yayabonaho akise turi kugana ku musozo ariko hari icyo musaba cyane cyane abakiri batoya bashobora kumva bagahindura n'ibintu mubasaba iki Fabio murakoze icya mbere ni ugusobanukirwa neza umushinga wawe kuko usanga bamwe nubwo babyumva batabasha kubyandika cyangwa se ngo babivuge uko bikwiye icya mbere rero ni ukuba waba uzi neza ukwandika umushinga wawe cyangwa se ukanatugana kuko ubwo bufasha turabutanga mu kubasha ese mutanga amafaranga angana iki nk'ubu hari nk'ibitekerezo ndanywa nk'urugero hari ahantu nzi hari hoteli hari sale abantu bakoreramo bakora ibyo bintu bya green hotel ikaba ari ibiti ari uburyo bafata amazi ya myanda byose bakabikora ariko kuvuga se iki gitekerezo ngitanze abantu ba supporting hotel kubaka umutanga amafaranga n'iki kugira ngo twumve ese abantu bagomba kuzabagana bazaza bafite package ingana gute murakoze so nkuko nabivuze muri kategori eshatu mu nkunga idasubizwa ariyo grants dutanga agera kuri miliyoni ijana bitewe n'umushinga wawe ndetse no kubasha kuba naho umushinga wawe ugeze hanyuma ku nkunga isubizwa nta interet kuko ni kuyaguha ukayadusubiza nyuma y'imyaka itatu cyangwa itanu bitewe n'uko uzabasha kuyabona ni agera kuri miliyoni 300,000 hanyuma kuba umwe mu banyamigabane kuko buri gihe ntabwo dushaka kuba ufite imigabane myinshi turashaka iri munsi ya nyirawo
cyangwa se ibyo nakita minority shareholder dutanga agera kuri miliyari imwe y'amanyarwanda ariko nanone bitewe na n'isoko ryacu n'imishinga myinshi dufite ahanini dusanga dutanze naho miliyoni 300 umuntu ashaka kuguramo imigabane agomba kuza afite miliyoni 300 oya ubwo niba nshaka kuba minority shareholder ngomba kuba ari byibuze 49% kumanura ku ijana yayo ufitemo cyangwa se yayo umushinga wawe agaciro ufite nuko utarenza 50 ntago ngira kuri 50 kuko tugomba kuba munsi yawe y'uruhare rwawe ntabwo nabyita nyuma ntangiye kugenda mbyumva nuko ndeba iminota tujyanye tugana ku musozo sinzi nimba hari ikintu mwakongeraho ari nayo icyo navuga ni ku bijyanye n'inguzanyo dutanga muri BRD amafaranga ari hagati ya 100,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda kugera kuri 10,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda so dushobora gutanga ayo mafaranga kuri buri mushinga tumaze gukora iyigwa ryayo tukareba niba koko ibikwiye Fabiana murakoze cyane icyo nababwira nuko mutugane turiteguye gufatanya namwe ndetse tukabasha kuvana umushinga wanyu ku rwego rumwe turugeza ku rwego rwo hejuru mpuzamahanga murakoze cyane reka tubane n'ahaduhinira ikiganiro cyacu dushimire ari Rutarindwa Muvunyi waturutse muri BRD turabashimiye cyane dushimire kandi na Fabiola Ikirezi Mutabazi waturutse muri Ireme Investi turabashimiye cyane murakoze cyane